Tugiye kurebera hamwe inkuru y'umukobwa wafashe umuhungu ku ngufu. Kuko abantu benshi tuzi ko abahungu aribo bafata abakobwa ku ngufu, ariko ahangaha tugiye kureba umukobwa wafashe umuhungu ku ngufu, dusobanukirwe neza impamvu yamufashe ku ngufu. Ese iyo umuntu akunze umuhungu ni ngombwa ngo amufate ku ngufu? Turebe turasobanukirwa muri iyi nkuru. Ubuzima si igitabo usomeramo utuje, ahubwo hari ubw'urukundo rutangira nko gukinirwa ku mutima. Uyu munsi uraza kumva inkuru y'umukobwa wafashe umuhungu ku ngufu, ariko siho byarangiriye, ahubwo niho byatangiriye. Iyi ni kuri channel yitwa Kibamba Comedy, tukugezaho udushya twa comedy n'ibindi bintu bitandukanye by'ingenzi tuba tubona wakunda. Rero nikajya gucika, nimba utari wakanda subscribe, ikande nonaha. Reba kugeza ku musozo, kandi iyi video nigushimisha uyohereze inshuti zawe nazo zibashe kuyibona. Dutangiriye ahangaha ku ishuri rya kaminuza, dutangiriye n'umunyeshuri w'umuhungu witwa Yves. Ni umuhungu utuje wigira ku ruhande kandi wifitemo umutima utuje ugira ubuntu. Ni umunyabwenge kandi utagira umutima wo gukundana cyangwa kuba social. Afite inshuti imwe gusa y'inkoranamutima ariyo Elisa. Ni umuhungu uhorana udwenya rwinshi cyane. Bari bicaye ahantu hatuje. Elisa yabajije Yves ati, "Bro, ni gute mushobora kuba umaze imyaka 3 hano nta mukobwa n'umwe wari wahobera? Urimo kwiyahura gahoro gahoro?" Yves araseka aramubwira ngo, "Undi muzima, urukundo si igikoni, nshaka umuntu umwe gusa, ariko sinshaka imikino." Bahita banyura imbere y'umukobwa mwiza cyane ufite icyizere, ugaragara neza nk'ukwizeye byose. Ni Keza Eira. Yves ari kugenda mu nzira wenyine afite igitabo cyiza mu ntoki. Keza aramuhagarika aramwenyura. Keza ngo, "Sorry, sinamenya aho nashyize phone, ushobora kumpa iyawe nkahamagara inshuti yanjye nkayibaza aho phone yanjye iherereye?" Yves, "Oya si sawa, ariko uritonda, iyi niyo ya nyuma nsigaranye." Amuhereza phone, ariko Keza ntayihamagara, ahubwo aramubwira amagambo atunguranye. Aramubwira ngo, "Ariko wowe usanzwe ufite umukobwa?" Yves atangaye. Yves ngo, "Oya, ndacyategereje umuntu wumva umutima." Keza aseka nabi, "Urumva wagerageza njyewe?" Yves aramuhunga yitonze, ariko Keza yari amaze kumukunda mu buryo budasanzwe. Yves ataha nijoro ari mu nzu atuyemo wenyine, akabumbura igitanda. Keza aba yamukurikiranaga. Yinjiye yambaye agatambaro gusa, Yves ahangayitse. Yves aravuga ngo, "Uri gukora iki hano? Ibi ntago ari byo." Keza aramuhatira, aramusatira, amufata ku mufugato. Yves arwana n'amarira arimo agahinda, ihungabano hamwe n'ikimwaro. Bukeye abwira inshuti ye Elisa. Elisa ariko abanza guseka. Elisa baramubwiye ngo, "Bro, ahubwo akaba yishimira Imana umukobwa nka Keza." Yves ararakara cyane. Elisa, sinabivuga ibintu nazi, nafashwe ku ngufu, ariko sinabishakaga, mbabarira niba utabisobanukiwe." Ahita agenda wenyine agana ahantu hatuje, aricara ararira. Keza abona Yves ahindutse, atarimo kumuvugisha, none atangira kwibaza. Aribaza, ese Yves yazanywe n'iki? Afata telefoni aramuhamagara. "Yves, ndashaka kubwira ukuri kose mbere y'uko ntakariza burundu." Yves yicaye ku ntebe ya campus. Keza araza amwicara uruhande, amuhereza agapapuro. "Keza, soma ibyo nanditse nubwo nazi ko byahindura uko wimura." Yves ari gusoma agapapuro ngo, "Nabaye nk'uwo maze, ariko ni wowe niyumva muri iki. Narakubabaje, ariko sinari nzi uko kubaho bimeze. Babarira Yves." Umuhungu wafashwe ku ngufu, umukobwa atangiye kwicuza. Ariko si urukundo nyarwo rwavutse, cyangwa ni igikomere cy'ibikomere? Ntuzacike igice cya kabiri, kizaca kuri channel yacu yitwa Kibamba Comedy. Reba nimba warakanze subscribe, nimba utari wayikande kugira ngo utazacikanwa igice cya kabiri. Ukoresha kuri bagenzi bawe, isangize inshuti zawe nazo zisobanukirwe, zumva iyi nkuru, uyohereze inshuti zawe uzi. Cyangwa nimba n'andi magurupu ubamo ukaba ubona iyi nkuru uyishyizemo bayireba cyangwa bayikunda, wayoherezamo, kandi yaba ari nk'ukomeye cyane. Reba nimba wakanze like, nimba utari wayikande. Igice cya kabiri kiraje, ntikizagucike. Reba neza nimba wamaze gukanda subscribe, wafunguye inzogera kugira ngo igice cya kabiri uzakibone mu wa mbere, kandi urebe neza nimba wakanze like. Duhure mu gice cya kabiri.